Alright reka nongere mbifrize gukomeza kugira ibihe byiza nshuti bakunzi ba Sport Galaxy Rwanda n'abasuje nizera ko mumeze neza cyane nk'ibisanzwe mbaha ikaze mu makuru y'imikino akomeje kugenda avugwa hano mu Rwanda ariko tukaganira ku ikipe Paper Football Club ni byinshi bikomeje kugenda ubwo rero ndaje ngo tube tubiganiraho gake gake turebere hamwe uko byifashe muri rusange mu nguni zose zigiye zitandukanye so goro nizera ko mumeze neza cyane weekend yanyu yagenze neza cyane turi ku munsi wo kuwa mbere itariki ni 28 birumvikana so ubwo rero abakunzi b'ikipe Paper Football Club nizera ko mumeze neza cyane ndabizi ko muyikunda kabisa muyikunda muyihoza ku mutima ubwo rero nizera ko nta kibazo na kimwe mufitanye na ekipe ibindi byinshi bijye bitandukanye musabwa kumenya tugiye kuba tubigarukaho gatano kuri gatano harimo by'ingenzi mukwiye kumva nkuru nziza kabisa nandi n'utundi dusigisigi byakomeje kugenda bicaracara bivugwa mu ikipe yanyu muri rusange byose mugiye kuba mubyumva hano gatano kuri gatano so nizere ko mwakanze subscribe niba utarakanda subscribe nyamureka kanda subscribe ibintu bikomeze kugenda neza cyane kandi nuyikanda ntabwo uzaba wihombeje kurako cyambere cyo nuyikanda ubwo birabavuze ko uri umufana w'ikipe ya Paper Football Club ukaba ushigikiye ibigano bya Sport Galaxy Rwanda kandi natwe na indi kipe tuganiraho tukayi umwanya cyane abakunzi babo bagasobanukirwa akamenyo k'ikipe yabihagaze atari Paper Football Club so nizera ko rero muragenda mubikora abatarakora subscribe so tudatinze rero ikipe Paper Football Club ariko mbanze rwose mbabwire ko muri iyo video mba nabashakiye mba ngira ngo tukomeze kugenda tuganira mureba ayo ma video aba abo nabafana ni mwebwe nabafana mwari muri ku mukino wa Gasogi United mwaje no gutsinda tuganire mwumva makuru ariko munareba n'utwo tu video tugiye dutandukanye dushimishije mureba abo basore banyu mu myitozo igiye itandukanye kugira ngo nyine bikomeze kuryoha neza cyane ubwo rero ikipe Paper Football Club tuyinjemo ibyayiranze ikipe muri weekend nuko wenda duhere nko ku munsi wo kuwa gatanu ikipe Paper Football Club yari yasubukuye imyitozo nyuma yari haciyeho nk'iminsi nk'itatu baruhutse bakorera muri gym gusa ariko ku munsi wo kuwa gatanu bari bagarutse mu kibuga barara bakoze imyitozo urumva abasore bagiye batandukanye bari mu rwose ba Ramstey ba Mamadusi ba Dauda ba Musuane ba Pavel Nzira ba banyamahanga bose bari bahabaye ikipe Paper yasinyishije ni imyitozo urebye bakoze nabwo yari ifite wenda big meaning cyane ubusobanuro buhambaye kwera ko Paper na mukino wa championa itegura hafi nuwa gishuti na wabo bari bafite wenda ngo barakora cyane babyuke bawukinawe ya bakoze imyitozo iraho yoroheje isanzwe gusa nyine urumva mbere ba yaho mu minsi 3 bari muri gym ubwo bari bagarutse mu kibuga rero barakurosinze bakina tudeka barahanahana bakora n'indi myitozo ngoramubiri nyine musanzwe muza muri training abatoza imyitozo bakoresha abakinnyi niyo aba ikipe Paper Football Club kwa gatanu yarimo ndetse n'imyitozo yafasha hafi isaha kwa ko bari bubyuke babyukira mu muganda rusange wabaye ku rwego rw'igihugu ni nako byagenze rero ubwo nyuma y'imyitozo bahise babyukira mu muganda ariko mbere yuko twinjira mu muganda murabyuka ko ushinzwe mobilisation mu ikipe Paper Football Club songa mbere yari yaganirije itangaza amakuru hanyuma avuga ko ikipe Paper Football Club imeze neza muri Miss kandi ihishiye abakunzi bayo byinshi bigiye bitandukanye
Ati muri iminsi turi mu myitozo twa turi mu gukora imyitozo ikipe APR Football Club tuba twiturije ibintu tubitwazamo gake gake atariko turimo turanashaka n'imikino ya gishuti D turi gushaka n'imikino ya gishuti kugira ngo tureko wenda championnat yaza subukura hariyo tumaze gukina ubwo icyo nabwira nanjye abakunzi ba APR Football Club nuko mushonje muyishuwe baricyo baracyarimo gushaka nk'ama ekipe byuze nk'abiri bazakina umukino wa gishuti mu gihe shampiyona itaragaruka bitewe n'ama ekipe y'ibihugu imikino iri kuba n'amavuyo yacu akaba arimo kuyigaragaramo bivuze ngo nabwo APR yakina dore ko inafite umubare mwinshi w'abakinnyi mu ekipe y'igihugu y'u Rwanda ama avubi ariko nyivuga ko kanu reka mite nkomoze ku mavubi nkoze hasi niyibutsibuye reka mbanze mbabaze abakunzi b'ikipe APR Football Club ndabizi ko turi kumwe gatanu kuri gatanu ku munsi weje amavubi yakinaga na Djibouti baratsindwa hanyuma nagiye mbona muri comment nyinshi abantu benshi bavuga ati nundi se kari ikipe imwe ikina te na APR yonyine ati Djibouti itsinze igitego kimwe APR Football Club atabakinnyi bose 9 nibo muhitamo kubanzamo ngo kandi ngo bo bamenyereye ngo imikino mpuzamahanga ngo no mu mikino mpuzamahanga ngo byaranze ngo rero ngo nakuntu ngo wakinisha wakinnyi hakina APR yonyine ngo nundi uzabona itsinze mu byukuri abo mwe murabibona gute nk'abakunzi b'ikipe APR Football Club insinzwe ibitagenda neza mu mavubi biba bihenge APR abakinnyi ba APR baba babigize mu ruhare biba byagenze gute ese ni fanatisme no gushotora na bya bindi nyine byo gukomeza ubabaza mukeba hari hose aho mubone ya buri fact ubonye umubabaza ubwo muraza kumbwira muri comment mwe mubyumva gute kuba APR ifite umubare munini mwinshi w'abakinnyi bari mu ikipe y'igihugu nibyo bitera ugutsindwa kw'ikipe y'igihugu y'u Rwanda amavubi namwe murabyemera murabibona gutyo ubwo mutubwire muri comment nge kwa barimo n'ubushobozi kandi n'abandi bakinnyi numva babarenze pe bari mu ikipe y'igihugu mutoza bita abahamagara abona ko na zindi shuwa afite hanyuma abo bandi bavuga ibyo mwebwe murabibona gute mutange ibitekerezo nyine mu bwizukuri namwe muvugisha kuri mubona ari cyo kibazo gihari so ubwo rero ni Djibouti yatsindaga amavubi ku munsi wejo igitego kimwe ku busa cy'umwitwa Dadzi amavubi ewan bwa mbere abatsindiwe muri stade amahoro noneho rero ukuntu ibindi bihugu bikomesha byananiwe gutsindirwamo I mean gutsindiramo bya za Nigeria za tujye mu makrebe za pyramide za zamu byaranze gukuramo insinzi nibyo mvuga na za Beneye byaranze ariko Djibouti ewan irabagaritse yaciye ako gahigo hanyuma rero twigarukiye ku ikipe yacu ya APR Football Club nuko nanjye nyuma y'ibyo songa mbere atangaje ku munsi wejo nagereza amahirwe yo kuvugana na Jangwa nawe ambwira ko imikino ya gishuti bari ku planning barimo barayitegura abakunzi b'ikipe APR Football Club mubatubwire ko bashonje bahishiwe kandi nabwo twabatenguha umukino wa gishuti wabo hagati ya APR Football Club na Gorilla ushobora kuba mundi mukino wa gishuti wenda ngishora gukunda niwo barimo baraproposamo ikipe ya Bugesera ndetse cyangwa se Rutsiro hagati izo ngizo ashakamo umukino wa gishuti kwake mikino ewa kwanga amavubi kuko tariki 11 tayari turahita twinjira mu mukino amavubi azakiramo Libya muri Stade Amahoro muri AFCON qualifications 2025 izabera muri Maroc urumva rero APR idakomeje ngishaka imikino ya gishuti abakunzi bayo bwa mbere cyambere cyo yaba isa nk'iri
kutamotiva abakinnyi bayo ko ntabwo baba baherutse gukina, bavuze ngo baba bari gusubira hasi, abakunzi bayo baba bakonje ba nyine batishimye muri iyo minsi, kuko APR ntabwo ikunze yitakinnye nibaya ni posting utuntu tugiye dutandukanye. Nabonye wenda n'abakunzi bayo mumaze kubimenyera, ariko uko byagenda kose nuko imikino ya gishuti ikenewe. Nk'uyu munsi APR irakomeza imyitozo, ubwo rero ejo cyasu uyu munsi wenda ushobora kubona grafike imenyesha abakunzi ba APR Football Club imikino ya gishuti APR ifite kuzakina n'ayo ma ekipe nyine, kandi ikomeze gufasha abakinnyi bayo komeza kwitegura igaruka rya shampiyona igihe cyari cyo cyose umwanya uzabubonetse shampiyona ikaba yakinwa. So ubwo rero ikipe APR Football Club navuga ko nyine ya imeze neza, imeze neza, abakinnyi barahari kugeza ubu ngubu baracyari gushakisha uburyo imikino y'ibirarane ikomeje kwiyongera bazayikina bakabona ayo manota atatu azagenda bafasha kugenda bicumacuma ku rutonde rwa shampiyona. Nawe bitabaye ibyo, APR ihagaze kuri uwo mwanya 14 bya nyine ntago byaba ari byiza, ntabwo ushobora kwiringira muri iyo mikino ariko ugasanga uranatsinzwe. So it's better uko witegura impande mu nguni zose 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 zishoboka. Ubwo rero ngira ngo ni ibyo ngibyo. APR kwa gatatu yateye ibiti, yakoze umuganda ikora Kacyiru, chairman yari intangarugero, ngira ngo amafoto muri kuyabona byari byiza kabisa. N'abakunzi b'ikipe APR Football Club babonye umwanya uko banyaruka bakoranye n'abakinnyi bagiye batandukanye babifotorezaho, ngira ngo wenda abahageze mwabonye ko abakinnyi b'ikipe APR Football Club bariyoroshya barirekura basabana n'abakunzi babo, cyane cyane ba Mamadusi bano ba Ramptey, mubona ko banakunzwe cyane n'abafana. Byari byiza, byari byiza rero, nabyo biba binakenewe kugira ngo nyine ure ekipe ikomeye ariko gira icyo utanga mu musanzu wo kubaka igihugu kigwayo mahirwe, ukaba wa ugakina ukisa ukazamura impano ugatwara ibyo bikombe. Bwo byari bikenewe, batera ibiti. Jangwana ati ewana duteye ibiti mugana byari sawa, ariko ikipe ya gomba ni ya goro ati nireba nabi nayo tuzaza kwikoraho umuganda shotorana turamuhana werekeza mu nzove tuzagenda nawo tubakorere neza ureke kubibita kuba umuhanda w'umukara. So ubwo rero reka mbabwire ko nyine nibyo twaganiragaho ku mikino ya gishuti APR kugenda ikomeza kugenda yitegura bunyibunyi gahoro gahoro porampora iboneka murahita mubona. Gusa APR uyu munsi irasubukura imyitozo no ku munsi wo kuwa kabiri imikino ya gishuti niba yabonetse bazahita abatera imikino kugira ngo namwe abakunzi ba APR muzabone uko munyarukira ku kibuga mwongera kubona abakinnyi banyu bakina bakandagira mu kibuga cyane ko n'abanyamahanga bose banga umutoza agiye gupanga bose baba barimo tukareba imikinire yabo arega. So mukomeze rero kugira ibihe byiza. Iyi ni Sport Galaxy Rwanda, kora subscribe like share na comment, ibintu bikomeze kugenda neza cyane. Mukomeze kugubwa neza cyane, turabakunda abakunzi b'ikipe APR Football Club. Mbibutse ko nahanda makuru yayo y'ikipe APR wayasanga yanyayagezweho byinshi biba bikomeze kuvugwa cukumbuye ya APR Football Club ni hano kuri Sport Galaxy Rwanda. Wowe kora subscribe. Nibyo koko dukoze umuganda ngira ngo nkuko mwabibonye hariya naranje kubabwira kuva ahoze gare kumanuka muri RBM n'umwe, ariko mu rwego rwo kugira ngo dukine n'abavandimwe nta rwitwazo nta ki harundi muhanda, harundi muhanda ujya mu myitozo y'ikipe ya Gombani ya Gore iri yavumbi ryo mu nzoze twagateyemo ibiti
tukana usiza neza tukawuringaniza ntiyazaba urwitwazo imodoka ngo nagigerayo abakinyi bagenda bicekagura amashevie n'ibindi twakagenze nabo tukabakorera umuganda tukaringaniza uriya muhanda abafana ba APR n'ikipe ya APR mbasabye nkunga kabisa tuzaje gufasha abavandimwe ntiyazagaragara urwitwazo urwo ari rwo rwose guko umuhanda wabo udakoze neza ubushobozi bwabaye buke tuzagenda tubatera iyo nkunga murakoze.